sinaje kuje Kinshasa ndasoza umwaka mpira maguru nta muntu mbiye ngo anyirukanye mu kibuga cyimwe nshimira imana nkumba ndishimiye nziko nzangira sezo nziza muri Kiyovu nzarangize sezo n'abafana ba Kiyovu banyishimiye bakunda ibyo bahisemo avuga ataka kazi niko kazantungira umujyango niko kazantungira abana niko kazafasha ababyeyi nasize ku cyaro mu cyaro cyahe mu kindi gihugu ubishireho umutima ku kazi nusinya amasezerano ukabona ibyo abayobozi bakujeje ibitangaza ntibikunze uzumve ko atari kariyeri yawe ugiye kurangiriraho natwe twagiye duhura nabyo tugasinya kontra ukabona ugiye ekipi ikwambuye ariko twarakomeje turahatana turahatana ariko ikingenzi nuko ubanze ukabikunda ukabanze ukabikunda ukumva ati nasinyiye Kiyovu reka ndayimbaraga zanje zose kubera karere ni ndende cyane